Petero ati umwete wo kuzasanga mu mahoro, ntabwo ari umutekano, ni mu mahoro. Ugiye warayo amahoro bayita shalom, ni amahoro y'imbere, umutekano w'inyuma, ariko amahoro aba imbere. Kandi aya mahoro avugwa aha ngaha ni Yesu. Yesu aravuga ngo uwo niwe mahoro yacu. Haleluya. Yesu ni amahoro yacu. Niba umuntu yakiriye Yesu neza, aya mahoro arayabona. Ariko mwakiriye nabi ntabwo wayabona. Mugiye umwete wo kuzasanga mu mahoro, mutagira ikizinga, mutari umugayo mu maso ye. Dukwiriye kugira umwete wo kuzasanga mu mahoro, mutagira ikizinga ndetse n'umugayo mu maso ye. Aricyo bita ikizinga. Tugiye kureba muri aya masaha kimwe mu bintu tugomba kwirinda cyatuma imibereho yacu, intambara yacu igira ikizinga. Hano iki gitabo cyitwa Amategeko 10. Ni igitabo gitoya cyitwa Amategeko 10. Tugiye kureba itegeko rya 8. Harimo ibintu by'ibizinga tugomba kwitondera kugira ngo bitegereze kuva kwa Yesu, ibi bizinga tubimese ibyo mu ishura ryacu. Rya 8 rivuga ngo ntukwibe. Uyu mwanditsi wanditse igitabo cy'Amategeko 10 yasobanuye uburyo butandukanye bw'ibizinga byo kwiba. Ubwa mbere, ubwoko busanzwe bwo kwiba bivuga gufata ikintu nyiracyo atacyemeye. Gufata ikintu nyiracyo atabyemeye. Ibintu bibaho naho ntabibaho. Gufata ikintu nyiracyo atabyemeye. Gutira ikintu ntugitiriwe. Bibaho naho ntabibaho. Ngo byinshi ukarabe ukabimusubiza. Igitabo cyarantangaje. Gufata ibintu nyiracyo atabyemeye, gutira ikintu ntugitiriwe, kuba ugomba umuntu ikintu maze ntukishyure. Ubwo nibwo bushobora busobanutse kandi bworoshye kumva. Gufata ikintu nyiracyo atacyemeye, gutira ikintu ntugitiriwe, ndetse no kucyishyura kigomba kwishyura. Uburyo bwa kabiri ni ibizinga tugomba gukura mu myambaro yacu. Gukoresha igihangano cy'undi bidakurikije amategeko. Ibintu by'amakorali bari ibintu bajya bapfa indirimbo ngo baturirimba indirimbo, ariko ababwiriza bo ibintu ntabwo bifata. Mubwiriza yemeye kubwiriza ikibwiriza undi yabwirije, isomo yemeye kubyigisha. Ntawabangabwirije ikibwiriza ibyo niba ariko abaririmbyi buriya muzajya mu ijuru, ariko ugomba kubara intambara ikomeye cyane. Yaranditse ngo abaririmbyi bakunda guhangana n'ibyaha bibiri bikomeye bibagora muri. Icya mbere ni icyaha cy'ishyari yo kwitorana n'amakorali arenze abiri, imwe igakundwa indi ntikundwe. Biragoye. Kandi niba ari icyaha gikira bigoranye ni ishyari. Kuba n'umuntu mugenzi wawe ashimagizwa bamurata, wowe ntushime. Bakorana n'abantu baravuga ngo ishyari niryo rigaragaza ubushitani mu mutima w'umuntu. Cyane gikunda kugora abaririmbyi ni ishyari, ibiceba. Basanga itorero rifite amakorali ameze nk'ibiceba. Cya kabiri ni ubwibone. Ubwibone bukomeye. Cya kigorana gukira. Ubwibone korali yazi kuririmba bikaryoha. Bino batananditse ngo umwana w'umuntu wese iyo ava akagera ntabwo ajya buba akagera mu muriro. Iyo yakoze ibintu bigashimwa abantu bakabyemera, hari ukuntu yumva nawe ari umuhungu. Nawe
bakumva ari ukuntu yabigenza. Korali bakashyira mwaririmbye neza indirimbo zanyu zaziryoshye pe, bakavuga ngo utawe umwanya uje kurepeta. Iyo turepeta neza biba byasubije inashobora byinshi. Umubwiriza bati wadufashije Imana iguhumugisha, akavuga ko nta giteguye neza igiteguye. Ikintu kirakomeye. Ibihangano rero Yesu aravuze ngo mwaherewe ubusa mujye iki. Ubundi ikibwiriza utanze unagisubiyemo n'umugisha, kuko ni ubutumwa butamubange Yesu abuguhaye, kandi ugomba gukiza amahanga yose. Kwiba rero ni ugufata ibitari ibyawe, ntabwo bivamo n'abarinzi bahabanijwe bajye barinda indirimbo z'abandi. Hariho ibindi bihangano mu buzi byo hanze bw'isi kugifata utagira uburenganzira biramye. Icya gatatu, kwiba ibisubizo by'undi nk'abirya kugira ngo ubone impamyabumenyi cyangwa n'inyungu ku giti cyawe. Ibi rero abanyeshuri biga gukopera, bari gushakashaka ibigeze gukora. Umuntu wese wize akopera mu ishuri, niyo ageze ku kazi akomeza kwiba. Abajura biga gukopera rimwe ritiga bicika. Nibiga muri kaminuza isomo bita Ikigiriki, umusaza barabizi ko izo gusaba. Nari nicaye n'umupasoro nanditse ku rupapuro rw'abahaye kwisi. Kwisi murabibona, kwisi